Uyu musifuzi yari arimo neza. Ntabwo twibwe, ntabwo. Umusifuzi yasifuye neza. Yasifuye neza. Ahantu byapfiriye ni umutoza. Umutoza. Nta n'umutoza dufite. Nta mutoza Tugomba dufite. uriya kumwirukana. Uriya no kumwirukana, twazana. Hambere tukabishyiramo abandi batatu. Kuba umusifuzi asifuye neza, asifuye neza, turanabishimye cyane. Umusifuzi aricyo mumushinja? Ntacyo, ntacyo. Ikintu cya mbere. Kereka wa wundi wasibye w'umushinja, usibye ari na wenyine. Uretse ari n'abasibye, uretse ari n'abasibye. Zombi. Iyi soro iruzuye zombi. Iyi soro ibona gutya. Iyi soro iruzuye zombi. Yo kujya tugatse. Kiyovu tutamara umujinya. Ni gute tugire Kiyovu? Kubwira turokotse, njyewe naturutse i Rwamagana, ahantu bita Intunga. Njyewe ndabibonye, Kiyovu iraturokotse, ariko tuzayikubitira muri phase retour, nta kibazo. Nta mutoza dufite. Nta mutoza dufite. Tuzize. Nta mutoza dufite. Oya. Nawe. Ndabihakana. Uriya arungirije. Ndabihakana. Uriya arungirije. Umva nkubwire wowe. Turabura umutoza Umva. mukuru. Nta Turabura mutoza umutoza dufite. mukuru. Hey. Dufite umutoza wungirije. Uriya mutoza wungirije Umutoza mukuru. ntabwo yazatwara igikombe. Ntabwo yatwara igikombe. Ibikorwa bita igihe cyane, nta mutoza dufite. Perezida wacu turamukunda kandi turamwubaha. Perezida wacu turamukunda kandi turamwubaha, yadukoreye ibishoboka byose. Nta mutoza dufite, ntadushakira umutoza, adushakira abatoza babiri, igikombe turagitwara. Biriya bibwira ngo bayoboye shampiyona, ngo ni bitari, biriya ni zeru. Dukeneye bamwita Richard Kirongozi. Richard Kirongozi turamukeneye muri Rayon Sport. Nitumara kumubona, tukabona n'umutoza mukuru, tuzatsinda kandi n'igikombe tuzatsinda. Umutoza wapi? Twebwe turababaye, turababaye. Naturutse i Rwamagana, ariko Kutukubanira kapiteni kugezaho umutoza naturutse mu karere ka Nyanza. Baratwiba, biragaragara. Perezida Afurika yarayitwaye, yagize bane. Uramutse Arine yari umuriro wa pe yaratwiba none Kiyovu ko bishimiye kunganya ari itsinda, baratugambanira, bagomba kuzagira. Umva nkubwire bro, umva nkubwire bro, uyu mukino tunganyije na Kiyovu harimo amakosa y'umutoza. Toza. Ni ukuvuga ngo uyu mutoza aragerageza, akagerageza, ariko nk'uwungirije. Reba, twatsinzwe match asimbuje umukinnyi umwe gusa, ariko nukuvuga ngo umukinnyi umwe asimbuje yakoze, ariko uyu mutoza match yayitoje nabi. Iyo aza kwitoza neza, Kiyovu tuba tuyitsinze. Aho mwishimiye? Noneho ntabwo inota rimwe turusha. Yewe, ikibazo kizakemuka, ariko Jean Fideli arabibona, aba ni umusaza. Gacuma ntuga ukorera ikihe kidazi iki? Nta mutoza. Star? Aha, Kigali Star, sawa, murakoze. Nitwa Habimana Bonaventure. Njye ni Future TV Rwanda. Ah, Future TV. Yes. Nanjye ruruka intunga irwamba. Yego. Niyo nababa mu mujyi wa Kigali, iyi Rayon Sport narayihebeye. Aho ni iwacu. Iwacu, ituruka iwacu mu rugamba. Yego. Turabura umutoza mukuru. Nitumara kubona umutoza mukuru, tukabona Richard Kirongozi ayafatanya na Joakim Ojera hamwe na Ruvumbu FC, ibintu bizatungana. Yes, Maze urakoze. turaza nk'inkuba dushwanya gusa.